So ari kuwa gatanu kuwa gatandatu rero buracya turarepeta turangije kurepeta ndagenda ngiye kuragira inka nundi nkuko naragiraga ndacyura saa 5 maze gucyura ngeze mu rugo umukobwa waruraho mu rugo abarangaburiye amaze kungabura ararura turarya tumaze kurya umukobwa ajya mu cyumba cy'iwabondesha ajye mu cyumba cy'iwabo nange ningira mu cyumba cyanjye njya kuruhuka ngo ndyame kuko niteguraga gusubira kuragira numva arampamagaye ngira ngo nikibazo agize ngiyewe ndagenda amaze kugenda njya mu cyumba cy'iwabo ndagira ngo mbwire urubyiruko burya imana yo mu gihugu cyo mwijuru iyo wayizeye kandi nawe ugashyira mu imbaraga niza nashidikanya kutapfa kugwa mu byaha uko wishakiye burya iyo ikintu kizi ubumenye ukuntu wakirinda so ndagenda rero nsanga umukobwa yambaye nkuko yavutse yambaye ubusa sanze yambaye busuri yahita rukubitaho akubunera mu iserera akata aravuga ati nta kindi ubwo icyusha icyo nshaka urakibona ndamubwira ati rero umva umukobwa ubu witeguye ariko nanjye ubwo urampamagaye ngiye kukwereka icyo ngomba gukora ubwo naragenda mugatereka nzane pridanse zanjye nanjye nkwereke sinzi niba pridanse abantu babyumva ndavuga ati reka ngende nzane pridanse zanjye noneho ubundi umukino tuwukine nanjye tuwutangire kuko nakwifuje so niba ari n'icyaha nakoze cyo kwishya sinzi navuze ati nakwifuje kera none uburanyizaniye none reka nanjye nkwereke so ndagenda rero ubwo kwari uburyo bwo kugira ngo mpa ahantu narakinguye maze gukingura nahitiye ko ngenda ndagenda maze kugenda mpita nde kuri nka saa 5 zihuriyemo nari maze no gutura gucyura mpita nsubira kugira gute kuragira kugira ngo ndinde iki umubiri ndinde nubwe so ntabwo biba byiza burya bibiri yavuga ngo ntimuzi ko imibiri yanyu ari isengero z'umwuka wera uba muri mwe utsemba urusengero rw'iteka iteka imana azagira gutazamutsemba aho hantu ushimye imana yahanguye ndagira ngo mbwire urubyiruko runyumva mwikwijandika mu bya popo wanjye no kugera hano tugeze ubu ngubu ni uko twirinze ibya kunzi impambanya ya TV amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye nukuri turabasuhuje kandi tunabaha ikaze kandi tunabakomeza tubabwira ngo Yesu arabazi kandi arakuzirikana arabazirikana mu buzima bwose waba urimo bwaba butameze neza byuzirikana ko Yesu akuzi kandi nanone nimba binagenda neza nanone shima Imana ufatikanye n'abatameze neza ari cyo wafashisha ubafashishe rero turakwishimiye kandi tuguha ikaze wakoze guhitamo kubana natwe hanyuma rero ngiyewe ni Felicien nkuko tumaze kumenyerana twatwibwira abasha mu byukuri mani bahereza umugisha hanyuma imbere yacu nkuko mubibona turi kumwe n'umutumirwa reka atangire atwibwira tumuha ikaze yes murakoze cyane amazina yanjye nitwa Sindayiga Emmanuel ndi umugabo mfite umudamu n'abana batatu naturutse mu karere ka Rutsiro hano ndi nk'abandi Musanze ako karere kandi mu itorero nsengeramo ni itorero rya Nganzo riri muri paruwasi ya Gihinga ururembo n'urwa Rubavu muri iryo torero kandi ndi umuririmbyi ndi n'umunyamasengesho yemwe ndi n'umuhanzi nkaba nageze hano kuri uyu munsi nkaba nifuje kubana namwe murakoze cyane umvishije impamba umva nawe hari icyo waza kuvuga cyane rwose nabyifuje iminsi myinshi ariko nshimye Imana cyane ko ibisohoje amen amen yego Imana ishimwe rero reka dutangire dusenga Imana reka dusenga Imana Mana turagushimiye izina rya Yesu turasengeye uyu mwanya turimo kugira ngo Mwuka Wera aze abane natwe kugira ngo amagambo tujye kuvuga azashirwe n'imbaraga za Mwuka Wera kugira ngo arabazayumva bizagire icyo bibasigira bifashwemo n'imbaraga za Mwuka Wera ijambo rye rikomeze rigwire kandi ukomeze ufashe buri muntu wese mu izina rya Yesu Kristo amen amen hanyuma Manuel yego wakurikiye ni nk'iki kiganiro wigeze ukurikira cyo kumpambanya ya TV ukumva urashaka nawe kuzagira icyo uvuga so ikiganiro nabo narakurikiyeho hato na hato nivuga butumwa rijya ritambutswa kuri ibyo naje gukurikirana ikiganiro mwaje gukurana na pasteri Semajere Gaspari cyo kiganiro ngikurikiranye numva kiranejeje cyane ari kuvuga uburyo imibereho ye ukuntu byagenze numva nanjye nifuje kuba nagera kumpambanya yo TV yego
Yes. Yes. Urakoze cyane rero. Yego. Hanyuma rero ubundi watubwiye ngo uri umuririmbyi, uri umuvugabutumwa, uri n'umunyamasengesho. Byose ndabikora. Byose urabikora. Yego. Ariko sa n'utubwira muri make ubundi waje kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza uti. Yes. Mwahuriye he? Okay. Waravutse usanga wanyu barakijwe nawe urakomereza cyangwa Yesu yara hari uburyo wahuye nawe? Yego, twibwire. Yes. Murakoze cyane. Muri make mwivuga butumwa cyangwa kwakira Yesu navutse sanga ababyeyi ari abantu bakijijwe ariko nsanze ari abantu bakijijwe ubwo ngubwo bakajya batubwira imibereho yacu y'ukuntu bwabo babayeho bakadukangurira mu buryo kitwagagombye gukorera Imana kuko mu gukorera Imana harimo byose. So ngerere cyanteye kwakira Yesu umwami n'umukiza ni ubuhamya bwabo nge banyihereye. Mama na data twaricaye baratuganiza turi abana kuko navukanye n'abana icyenda mu rugo turi umuryango w'abantu 11 muri abo bana icyenda bambwiye ubuhamya bwanjye ukuntu nabayeho. So naravutse maze kuvuka nza kuvukira mu mibereho mibi mvukiye mu mibereho mibi nza kurwara bwaki bavuze ko narwaye bwaki bigeraho noneho bakajya bafata amakoma inu urabona hari urukoma umwumba w'isina sinzi no muzumva kintu uri mikoresheje umwumba w'isina. So uwo mwumba w'isina bakawubabura mara kubabura kare uwo banjyamishaho akabara na banyorosa kumamvu ko icyo naryamagaho cyose inyama zasigaragaho. So maze kumva ubwo buzima babumbwiye rero data we na sogokuru ubyara data baza kugira umwanya ngo bajya kumvuza antu bitaye Kongo niri hari mu bihe byashize muri 90 hafi na gatatu nibwo ibyo bintu byambayeho ubwo data ageza ahantu mu ishyamba aravuga ati uyu mwana ntakundi no gupfa yapfuye bantantu mu ishyamba abantu mu ishyamba baragenda bageze nko muri metero 3 umusaza se wa papa bari kumwe aramubwira ati ariko nubwo dukoze iki kintu so none ko tumutaye mu ishyamba nyina azavuga ko umwana twamushize ahubwo ikiba cyiza tumugeze kwa muganga ahagwe kwa muganga nyina azabone no kumurambo w'umwana. Ubwo icyo kintu maze kucyumva cyanteye gukorera Imana cyane numva ndayinezererewe yo yabayeho data yaragiye kunjugunya bituma nizera Yesu nk'umwami n'umukiza. So baza kumbwira ukuntu rero bangejeje kwa muganga Imana ikora ibitangaza n'imirimo imaze gukora ibitangaza n'imirimo ubwo ngubwo impuza bahuza n'umuzungu umuzungu wavuraga aho hantu banyitaho bamaze kunyitaho wari umugwagasi wari ntabwa wari wajugunywe mu ishyamba nanjye nongera ngira ubuzima buzima nicyo gituma nageza no kumpambanya yo TV buryo iyo nza gupfa icyo gihe ntabwo mba nakandagiye hano. Icyo cyatumye nakira Yesu nk'umwami n'umukiza ariko kandi ubwo nkimara kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ubwo ntago byaciriye aho ngaho n'ubundi ibigeragezo nabyo byagomeje kujya bizaho ndetse ibyo bigerageza kare nabyo byaneye no kujya nkunda Yesu no kuririmba ubwo hari igihe kimwe nigeze ndageramo uvuga ngo Imana agiye ibana nawe ikagenda kwigaragariza yagiye nyigaragariza kuri buri kimwe cyose ariko hari ahandi hantu nigeze ndagera nshatse kubwira urubyiruko rwa kintu gihe nshatse kubwira abantu bari mu byaha utaragera aho ngaho nta kibazo turaza kuhasubira. Yes. Turaza kuhasubira aho gatoya nta kibazo ntacyo bitwaye iyo bakubwiye nk'ubwo buhamya ikintu bizagenze. Yes. Ni igiki wibwiraga mu mutima wawe? So njyewe ikintu nibwira mu mutima wanjye so ubwo ababyeyi bo mpita menya yuko burya Imana yo mu ijuru ariyo yankurikiranye mpita numva nezererewe w'Imana yo yashyize nk'umutima wa sogokuru kuvuga ati umwana twereka umuti yo nyina atazabura umurambo wiwe ahubwo noneho tumujyana gwe kwa muganga numva nkunze Imana cyane kuko iyo Imana itaza kujya mu mutima w'umusaza ngo icyo gitekerezo kigire mba narajugunywe yongiye sinari kuza kugira gute kandi ubwo nari no gupfa n'ubundi kandi Imana itarankuraho iki amaboko ubwo rena nezererewe Imana numva nezererewe Imana nkimara kumva ubwo buhamya mbega bikantera no kuyikunda no kuyiba hafi. Hanyuma watubwiye ko uri umuhanzi tagira ngo use unudusuhuza mu buryo bwa gihanzi cy'indirimbo igufasha se ubundi turagira aho ngaho watangiye ubuhanzi ryari. So
Nanjye uruhanzi ubundi nabatijwe 2005 mu mwaka wa 2005 ku itariki 25 z'ukwa kabiri nibwo nabatijwe so ariko mbatizwa ndi umuntu n'ubundi w'umunyamasengesho atari umunyagice kuko nkimara kumenya ibyo byose byambayeho byambayeho mbimenya ababyeyi barakijijwe ntabwo nigeze ninjira mu bintu by'ibyaha by'ibiziraho ya nagiye ngendera kure yabyo ubwo 2005 nabatijwe ndi umuntu w'umukristo Imana ikama amasezerano 2012 nibwo natangiranye n'ikiyo no guhanga impano y'ubuhanzi nibwo nayitangiye natangiriye ku ndirimbo iri muri Yesaya igice cya 45 ukuntu Imana yasanze kuro ikaganira nawe ikamubwira uburyo izamugenzereza iyo ndirimbo yo muri nakuye muri icyo gitabo cya Yesaya niyo nabanjirijeho murakoze yego iyo ndirimbo noneho rero urumva ko ni ndirimbo muzukuri ufitanye nayo amateka sanuririmbaho agace kamwe na refure abantu bayumve yego noneho wenda mikorofone wasanuma noneho gato kugira ngo ijwi ritaza kugira yes murakoze cyane reka tangire iravuga ngo yewe kuro we yewe kuro kuro humura nakuvuzeho navuze yuko nza kugirira neza nzaringaniza ataringaniye kurahumura ibyo ngibyo nzabikora kurahumura ibyo ngibyo nzabikora yewe kuro we yewe kuro kurahumura nakuvuzeho navuze yuko nza kugirira neza nzaringaniza ataringaniye kurahumura ibyo ngibyo nzabikora kurahumura ibyo ngibyo nzakora mana yanjye komeza uyumva gutaramire neza icyumbwira mure nizeye ijambo wambwiye sinkabure ku mbaraga zawe mubikomeye biriho ndamburira amaboko yawe umimbaraga ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kunjyana umimbaraga ku buntu gawe kugeza igihuzaza kumbya amen amen hanyuma iyo ndirimbo ni ibiki kwibutsa so iyo ndirimbo inyibutsa cyane kenshi ko burya ijambo Imana ivuze ntabwo rijya rihera so impamvu ritajya rihera impamvu iyi refuri ivuga ngo mana yanjye komeza kujyufasha ngo utaramire neza icyo umbwira nuko hari by'Imana yavuganye nanjye none by'Imana yavuganye nanjye ariko mu nzira hakajya hagenda habamwe ibirushe none bintera kusaba nsengera muri iyi ndirimbo ndavuga ati mana komeza ujye umfasha ngo utaramire nteze n'ibindi gomeza kujye umbwira mpore nizeye ijambo wambwiye sinkabure ku mbaraga zawe so ibikomeye twari turi kugenda tunyuramo ni muri iri ndirimbo ngo mu bikomeye biriho undamburira amaboko yawe umpe imbaraga ku buntu bwawe kugeza igihe uzaza kunjyana mbega nasabaga Imana kugira ngo igomeze imbe hafi ni nko kuyitereta urakoze kandi Imana yacu irumva hanyuma mwa bino bihe turimo iniye ndirimbo cyangwa se kugeza ubu ngubu wavuga iri kugufasha ndavuga mu ndirimbo zawe yes okay murakoze cyane mu ndirimbo iri mwirafasha ni Imana ni ndirimbo ivuga ngo uri Imana y'amahoro uri Imana yagakise ni ndirimbo ebyiri nindi ivuga ngo mana ndagushimye kubera kuri mwiza imbabazi zawe mana zirantangaza ngaho gende ndirimba ha agace yes ndatangirira ku ya mbere ivuga ngo uri Imana y'amahoro uri Imana yagakiza uri byiringiro byanjye uruwo gupfukamirwa uruwo gutambirwa uruwo kuririmbirwa ibyaremwe bigushime kuko urabikwiriye uri Imana y'amahoro uri Imana yagakiza uri byiringiro byanjye uruwo gupfukamirwa uruwo gutambirwa uruwo kuririmbirwa ibyaremwe bigushime kuko urabikwiriye humura wicecekere turiza kumana ibyubona ntibigutera ubwoba Imana yo mu ijuru nije kubikuraho
inde ravuga ngo mana ndagushima kubera kuri mwiza imbabazi zawe mana ziranezeza rukundo wankunze ntirugira kagero nange ndi mu uyu mubiri nzajya mpora ngushima mana ndagushima kubera kuri mwiza imbabazi zawe mana ziranezeza rukundo wankunze ntirugira kagero nange ndi mu uyu mubiri nzajya mpora ngushima ntacyo ngushinza ntacyo ngushinza ntacyo ngushinza mana warakoze ntacyo ngushinza ntacyo ngushinza ntacyo ngushinza mana warakoze hariho benshi twavukiye rimwe muri abo bose nta n'umwe ugihumeka abasore beza baratambutse abakobwa beza baratambutse ababyeyi beza baratambutse abagabo beza bagiye mbareba ariko se mana wambonye wiki wemera kunsigaza ntabibereye ntacyo ngushinja mana warakoze hariho benshi twavukiye rimwe muri abo bose nta n'umwe ugihumeka abasore beza baratambutse abakobwa beza baratambutse ababyeyi beza baratambutse abagabo beza bagiye mbareba ariko se mana wambonye wiki wemera kusigaza ntabibereye ntacyo ngushinza mana warakoze ntacyo ngushinza ntacyo ngushinza ntacyo ngushinza mana warakoze amen. So yino ndirimbo kino gice cya kabiri ndirimbye cyo mana ndagushima kiragaruka kuri buburi ya buhamya naguhaye ngiyo hirya mu ishyamba ariyo ntari ntawe. So hari abapfuye muri icyo gihe ndetse batarwaye ariko njyewe wari urwaye Imana ntiyakunda kunatambuka. Nicyo cyatumye mvuga ngo hariho benshi twavukiye rimwe kandi pe barahari baratambutse bari bafite uburanga n'icubahiro abo baragenda ariko twe turacyariho n'Imana yabikoze. Nicyo cyatumye undirimbo nayo nyitekerezaho ndayihimba nuko nyine. Oh so uri Imana y'amahoro yo igice refrain yo igineze ngo humura wicecekere turiza ku Mana ibyo ubona ntibigutere ubwoba Imana yo mwijuru niyije kubikuraho ni ibintu twari tubayemo tutambutsemo byari bidukomereye ariko kandi bitari ibyo hanze bitari ibyo kubura imibereho y'ubuzima ahubwo tuhurira nabyo mu murimo bidutera guhimbiyo ndirimbo bidutera kuko twasaba tugakomera tukicecekera tugaturiza ku Mana kuko ibyo twari turi kubona nta wundi wo kubirangiza. So byashoka ko nundi waba uri mu bibazo cyangwa bafite intambara bavuga bati uyu murimo uratunaniye cyangwa ibintu bimeze gutya twabireka ntabwo ari uko bivuga ahubwo bivuze ko urahagarara ugaturiza ku Mana ibyo umuntu aba arabona imbere ziwe n'Imana ibikura. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Hanyuma rero ngira ngo mwamwiyumvishije mwamwiyumviye ni Emmanuel ari umukozi w'Imana muvugabutumwa mu buryo bw'indirimbo ndetse no ku jambo ry'Imana kwigisha ijambo ry'Imana ngira ngo wagira nk'irihe jambo wabwira bakunzi impambanya yo TV. So murakoze cyane. Jambo numva ari mfasha numva ari nezeza ni jambo riri muri Ezekiyeli igice cya 37 na 7 umurongo wa mbere. Ezekiyeli 37 umurongo wa mbere iryo jambo rivuga ngo ukuntu Imana yasanze Ezekiyeli kamusanga arinjwa ari mu iyerekwa ikamwereka ikamubwira ati byukujye mu kibaya bakajya mu kibaya imwereka amagufwa yari yumye. So ari abantu benshi batekereza ko ariya yari amagufwa ariko ntabwo ari amagufwa Bibiliya ivuga ahubwo bari abantu b'Imana bari baragiye barakamuka bakamuka mu agakiza hari abaririmbyi bari abaririmbyi uburirimbyi baragenda baraburambika hari abanyamasengesho bari abanyamasengesho baragenda gusenga barabirambika hari abakristo bakoraga iby'Imana neza nk'uko ibishaka baragenda barabirambika niba Imana yashushanyirije Ezekiyeli mwereka ari nk'amagufwa yumye ariko noneho hari ibyiringiro byaje kuza Imana ibwira Ezekiyeli ati Ezekiyeli ari amagufwa ubona yabasha kuba mazima ni nk'aho yakubaza cyangwa yambaza kintu gihe bariya abantu urimo ubona bari kwijandika mu byaha cyangwa bari mu byaha ibyaha babasha kubivamo Ezekiyeli ntiyagira uwamya atanga kuko yabonaga ko Imana ishobora byose aravuga ati Uwiteka mwami ni wowe ubizi ni wowe ziko ari amagufwa yaba mazima. Imana iramubwira Ezekiyeli nta kindi cyo gukorwa wowe hanura
amina. Amen. Mana yacu idufashe cyane. Ngo rero Ezekiel arahanura agihanura ngo igufwa rikajya rigenda risange ryaryo weso byashoboka ko waba uri umunyamasengesho ukaririritorero karira umurimo w'Imana waba warizwa hose waba werereye waba uri muri korali runaka waba uri umukristo runaka waba umudiakoni runaka buryo iyo ufashe umwanya wo gusenga Imana nta bundi buhanuzi buryo burakora ni nkawe nawe washushanya Ezekiel ubura urasenga Imana noneho mbaraga uri murasenga baguye ya masengesho bakagenda basanga batarura nuko ngo agihanura ngo habaho guhinda kumiyagumiyagura huha wenda agisenga nuko nyine abanyamasengesho uwari waraguye wari warataye impano y'amasengesho wari waravuye mu buririmbyi ngo amagufuka ngo yongera subizwamo umwuka ngo igufuka rikajya rigenda risanga iryaryo Mana yacu dufashe cyane kandi tugirire neza igufuka ryasanga irindi ryaryo nuko nyine ngo noneho ya magufuka ngo aratangira yireme inteko ngo yongera hagarara ku mitsi ngo imitsi yameraho n'inyama ziyazaho nuko amagufuka abaho ariko nta mwuka atagenda Mana iramugatongera uhanura Mana yacu dufashe cyane kandi tugirire neza ndagira ngo ngutangarize wowe muri kino gihe cyano n'urukurira umurimo w'Imana cyangwa urimo mu bintu by'amasengesho ni wa ntucike intege kuko ni ngombwa nibi karyagaze niba yaje muri korali umuririmbyo warataye ntabwo bivuze ko arangije urugendo ko ageze mu ijuru ahubwo ugomeza kumukurikirana nk'uko Ezekiel yagomeje gusenga Imana yacu idufashe kandi tugirire neza naba yari umunyamasengesho kandi umunyamasengesho akaba yagenda arasubira inyuma ukaba wahawe ubwo bubasha cyangwa se ukaba wahawe n'Imana isezerano ryo kumusengera wicika intege ngo ucogore gomeza usenge niba yaje no mu masengesho n'ubundi fatiraho ugomeza ubane n'Imana Imana yacu idufashe kandi itugirire neza ubwo rero iryo jambo riranezeza cyane riranyubaka nuko nyine nukuvuga ngo hari amagufwa yumye hari hari abantu bavuye mu murimo hari abo pasteri bari abo pasteri ababwiriza butumwa arabavuga butumwa bavuye mu butumwa bwabo hari abanyamasengesho baretse umurimo wo gusenga abo dufite turi kubwirwa n'Imana mu gitondo nk'iki ngiki ko tutagomba kurambirwa so ntabwo twebwe turajya guhanura ariko turasenga Imana nitwamara gusenga Imana ya masengesho yacagire kuri babantu Imana yakidufashe Amen. Murakoze cyane rero turagushimiye. Hanyuma izo ndirimbo zawe waririmba. Hari imzo wari wasohora uja muri studio? So, ntazo nari nasohora nuko nyine ntazo. Ubuzima bwisi buragoye. Hanyuma rero Imana igwereze umugisha bakunzi bari badukurikiye ku mpambanya yo TV. Amahoro akomeze abane namwe ariko ari cyo wendaga kubwira urubyiruko ngira ngo wumva wabwira urubyiruko ni nk'iyi mpamba wahereza ku rubyiruko bakristo Yes, murakoze cyane Imana ubaho umugisha icyo kintu rwose. So ni uhamya ku kantu gatoya nanyuzemo mu rubyiruko. Buriya hari urubyiruko rwinshi rusenga rubaho rusenga ariko muko gusenga bagasenga babivanga n'ibyaha bagasenga bagira gute njyewe nabaye umunyamasengesho kandi none numva nasenga ntaryarya Imana bitewe n'ibyo yari yankoreye bitewe n'urupfu yankuyemo mbifataho umwanzuro wo gusenga Imana nza guhura n'ikigeragezo rero mpora n'ikigeragezo cy'abakobwa mwe n'ikigeragezo cy'abakobwa nabayeho iwacu baza kugira ubuzima yego ubuzima bukeya yes bagize ubuzima bukeya njyewe noneho njya kwishakishiriza nk'umwana w'umusore wari umaze kugira imyaka 18 biba ngombwa ko nsiga ababyeyi njya gushakisha njya kuba ahantu mbaye ahantu mba umushumba ndagira inka rimwe nza kuba ahantu ngiye kuragira inka msanga abakobwa hari abakobwa batanu abakobwa batanu bose mbana nabo emanye nabo mabuja nta mugabo yagiraga nawe yararaho ngaho nuko rimwe ntazibagirwa ariko burya gusenga Imana ni byiza bene data abanyumva rubyiruko mu nyumva mukunde gusenga Imana kuko gusenga Imana birimo amavuta gusenga Imana birimo uburinzi gusenga Imana birimo byose kuko nta kintu kiba ku muntu Imana itakimubwiye kandi biraba ngo nta kizaba ku ntorezi nta kintu ntazimenyesheje so nta kuntu Imana yagusanga mu kabari ngo ibe yakugira inama cyakuri wageze imbere yayikugira inama ikakubwira n'ibyenda kukubaho rero ndi mu masengesho rimwe umuntu arasenga
arambira ati mbonye ugiye gura n'ikigeragezo cy'abakobwa ariko kandi ni wibeshe ugasambana uzandura sida bakunzi munyumva natinyaga sida cyane nuko numvise icyo kintu numva kineye ubwo umuntu zaneye ubwo so hari kuwa gatanu kuwa gatandatu rero buracya turarepeta turangije kurepeta ndagenda ngiye kuragira inka n'undi nkuko naragiraga ndacyura saa tanu maze gucyura ngeze mu rugo umukobwa waruraho mu rugo abarangaburiye amaze kungabura ararura turarya tumaze kurya umukobwa ajya mu cyumba cy'iwabondesha agiye mu cyumba cy'iwabo nanjye ningira mu cyumba cyanjye njya kuruhuka ngo ndyame kuko niteguraga gusubira kuragira numva arampamagaye ngira ngo ni ikibazo agize ngewe ndagenda amaze kugenda njya mu cyumba cy'iwabo ndagira ngo mbwire urubyiruko burya imana yo mu gihugu cyo mu ijuru iyo wayizeye kandi nawe ugashyiramo imbaraga niza nashidikanya ko utapfa kugwa mu byaha uko wishakiye burya iyo ikintu kizi ubumenye ukuntu wakirinda so ndagenda rero nsanga umukobwa yambaye nk'uko yavutse yambaye ubusa sanze yambaye ubusa urujya ahita rukubitaho akubonera mu iserera akata aravuga ati ubu nta kindi ubwo icyo nshaka urakibona ndamubwira ati rero umva umukobwa ubu witeguye ariko nanjye ubwo urampamagaye ngiye kukwereka icyo ngomba gukora ubwo naragenda mugatereka nzane prudence zanjye nanjye nkwereke sinzi niba prudence abantu babyumva ndavuga ati reka ngende nzane prudence zanjye noneho ubundi umukino tuwukine nanjye tuwutangire kuko nakwifuje so niba ari n'icyaha nakoze cyo kwishe sinzi navuze ati nakwifuje kera none ubu uranyizaniye noneho reka nanjye nkwereke so ndagenda rero ubwo kwari uburyo bwo kugira ngo mva aho hantu narakinguye maze gukingura nahitiye ko ngenda ndagenda maze kugenda mpita ndekura inka saa tanu zihuriyemo nari maze no gutura gucyura mpita nsubira kugira gute kuragira kugira ngo ndinde iki umubiri ndinde n'ubwe so ntabwo biba byiza burya bibiliya avuga ngo ntimuzi ko imibiri yanyu ari isengero z'umwuka wera uba muri mwe utsemba urusengero rw'iteka iteka imana azagira utazamutsemba aho hantu ushimye imana yahanguye ndagira ngo mbwire urubyiruko runyumva mwe kwijandika mu bya papa wanjye no kugera hano tugeze ubu ngubu ni uko twirinze ibyaha so ari ijambo riri muri Samweli wa kabiri Samweli wa mbere igice cya 21 murongo wa gatandatu rivuga ngo Dawidi abaza umutambyi avuga ati nta mitsima ihari umutambyi aramubwira ngo nta mitsima ihari keretse uruburaburizo hasigaye duke tw'abahungu batandujwe n'iki n'abagore so hari ibintu imana ibikiye abantu birinze icyo cyaha urubyiruko rwirinze icyo cyaha imana igenda ibantu narwo wayisaba ukayinginga ukagira gute yakumva ariko warakoze icyo cyaha sinzi biragorana cyane nuko byagenze muri makeya ubuhamya bwanjye nubwo aho hantu mpava neza nuko nyine ndagitsinda icyo kizamini murakoze ndumva tubonye Yosefu wa kabiri ebyarabaye cyane kumanwa yihanga utuntu reka tubwire abadukurikiye yuko mu by'ukuri kwirinda ni byiza cyane hanyuma amakinga ni meza cyane ariko nanone hari ibyo imana iturinda cyangwa se ikaturengera twirukanse twashizemo n'ubwenge no kwirukanka byose nkuko Yosefu nawe byamugendekeye nibaza ko mu by'ukuri byenda kuba nk'ahari bimwe nubwo bitandukanye bitewe n'abagiye babikora imana ishimwe rero kuko yakurinze hanyuma ni igiki wabwira abantu bagukurikiye cyako gukurikiye yagukunze mvushe kuntu ririmba nibiki n'igiki wabamubwira so ikintu twabwira abadukurikiye turagira ngo tubanze tubashimire kuko nubundi hamwe no kubashimira icyambere na mbere twasaba icyo dusaba nuko badufasha bakadushyigikira mu buryo bw'ijambo ry'Imana bakoresheje amasengesho kandi rwose burya bakagumiza kutuba hafi no kudusengera kandi ni ukuri nuba kumva twifuje tubonye twifuje numva nimero yanjye ntabwo igoranye nimero ya MTN ni 0789 77 11 5 so murakoze ngo muraza kuyibona kuri tablo cyangwa kuri screen turibuze kuyandikaho murakoze cyane amahoro y'Imana avane namwe hanyuma rero nshuti wari udukurikiye rero uyu muvandimwe azagaruka turakunda kuba turi kumwe nawe kuko Imana iragenda imushoboza hanyuma rero wakoze cyane kudukurikira amahoro y'Imana abane nawe reka dufate uyu mwanya kugira ngo dusenge Imana
ubuzima bwose waba urimo burya ku mana birashoboka. Hari icyo yavuze mu zukuri, ni igiki wabwira abantu wenda bashobora kuba baratezwe iyo mitego bakabasha kugwa muri ibyo byaha? Aso urakoze cyane. Buriya mu bintu bibaho byose nta cyaha Imana itagira gutehita wabarira. Icyo nakangurira abantu ni ukwihutira gusaba Imana imbabazi, noneho nabo ikongera ikabubaka. Bibiliya yaravuze ngo ni mugarukire Uwiteka nawe aragera gute arabagarukira. Ndabagira inama yo kugarukira Uwiteka bakaviyo bari kuko iyo bari ntabwo ari heza, kandi Imana iteze amaboko yiteguye kubakira kuko yabwiye Ezekiyeli ngo genda uhanure. Iragira so birashoboka ko atari Ezekiyeli wabuje none aha ngaha bakaba bakanyumva, ariko ndagira ngo bave mu bibi bakangukire gushaka Imana nayo izabegera. Murakoze cyane. Hanyuma rura aha ngaha afata umwanzuro, reka dusengane Imana. Wowe aho ibyo wabururagiye mu byose, fata icyemezo kizima uvuge ko nanjye ndashaka kuba muzima. Imana iduhane umugisha. Senga Imana. Murakoze cyane. Mana Data, turagushimiye, tugushimiye ko ari wowe wabanye natwe, waradukurikiranye uraturengera. Muri rimwe yaravuze ngo turagushimye Mana wowe utaradutanze mu maboko y'abanzi bacu. Iyo tuza gupfa kirya gihe ntabwo tuba turi hano hantu, ariko biratunejeje mu mutima n'ukuri turanezerewe kubera ko utugejeje hano hantu. Nuhimbazwe kandi ushyirwe hejuru. Rero dusengeye umuntu wese waba wumvise ijambo ryawe, baba ari abishanditse mu byaha, baba barabaguye mu mitego ikabashibukana, abo bose ndagira ngo ijambo ryawe rigomeze ribakurikirane, kandi ubahe imbaraga zo kunesha icyaha no kugisohokamo burundu, kubera ko nta nyungu iri mu byaha. Nyungu ibyaha birikisha, ibyaha bikoresha byinshi. Ndagira ngo ubakurikirane, ubasanga aho bagiye baherereye hirya no hino. Data wa twese uraho mu ijuru, umwuka wera abakurikirana, agomeze kubigisha. Izina ryawe nirishimwe. Data ndagushimiye kuko wagumije kubana natwe uyu mwanya. Benshi hirya no hino bari mu materaniro, ugende ubagirire neza. Kandi nyiringabimana, umuntu wese umwe kugukorera gutinya kandi ahindura umushyitsi munsi y'ibirenge byawe, kubera ko ingororano za buri muntu wese z'ibyo yakoze umuntu wese azazibona. Izina ryawe nirishimwe. Urakoze cyane kubera ko ubyumvise kandi kuko uragomeza kubana natwe uyu munsi wose, ugomeze guturinda no kuturengera. Ubuntu n'imbabazi n'amahoro bibane natwe. Tubisabye Imana twize mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Murakoze cyane.